waba uri umucuruzi ukabuhangayikishijwe n'uburyo ubucuruzi bwawe buzavumba muri iki gihe cyaguma mu rugo igisubizo ni MSMEs go digital sibyo gusa kandi ku bacuruzi mwe mucururiza kuri murandasi cyangwa se kuri internet ubu ngubu hamwe na FlutterWave mu buryo bushya ushobora guhuza internet ndetse na banki yawe ibyo ngibyo ni ibintu bitandukanye ndabikugezaho muri iki kiganiro DATALINE hamwe nanjye Kate Kaza Muri iki gihe cyaguma mu rugo nta mpamvu yo guhangayikishwa n'ubucuruzi bwawe cyangwa se ngugire ikibazo cy'ibihombo dore ko ubu ngubu hamwe na MSMEs go digital bazanye mu buryo bwo gufasha abacuruzi gukomeza ibikorwa byabo cyangwa se ubucuruzi bwabo nta nkomyi bakoresheje ikoranabuhanga kwiyandikisha muri uyu mushinga wakanda akanyenyeri 801 akanyenyeri 4 urwego ubundi ugakurikiza amabwiriza FlutterWave ni uburyo bushyashya ku bacuruzi bakorera kuri murandasi cyangwa se kuri internet aho ushobora kwishyuza ndetse ukanahuza amafaranga yawe kuvuga ushobora guhuza internet ndetse na banki yawe abenshi muri mwe mukoresha internet cyangwa se murandasi mwishyura ndetse mukanishyurwa muzi zimwe muri serivisi nka paystack boku ndetse na bolt kandi iyo ukoresheje money integration ya FlutterWave birakorohera cyane si byo gusa kandi na kati yabo cyangwa se service fee yabo iri hasi cyane ugereranyije n'izindi serivisi si byo kandi na money transaction ya FlutterWave irihuta cyane rero kubateganya cyangwa se kora ubucuruzi kuri murandasi igisubizo ni FlutterWave ushobora kwasura ku rubuga rwabo arirwo www.flutterwave.com ku bintu bisobanura amafi menshi kandi yororera ahantu hamwe ku buryo umenya umunsi ku munsi uburyo abayeho ni ikintu kigoye kandi gisaba ubushobozi bwinshi ariko kubabasha kuzishyira hamwe nabo mu buryo bugezweho nabo bagomba no kumenya uko ifi ikura umunsi ku munsi ndetse no kumenya ibiryo zirya bikagorana gusa igisubizo ubu ngubu ni AquaByte AquaByte iri gukorera aborozi b'amafi ikizwi nka high tech camera ni ukuvuga kamera ikoreshejwe tekinoloji ihambaye aho bazajya bayishyira mu mazi bakamenya ubuzima bwo mu mazi amasaha 28 kuri 28 iyi high tech camera ikazajya ibafasha rero kumenya ingano y'ibiryo uko ifikura umunsi ku munsi ndetse kandi yageze n'ikizitera uko wabibona mbere ku buryo banabyirinda iyi AquaByte rero yitezweho kuzongera umusaruro w'amafi ndetse no kongera ubuziranenge bwayo bibutsa yuko rero iki kiganiro kigezweho ku bufatanye na ICT Chamber ndetse na MTN aho hamwe na MTN Home Connectivity ushobora kuvugana n'abawe bari kure ukoresheje icyitwa Family Streaming cyangwa se kubikundira nka PlayStation ushobora no gukoresha gaming online si byo gusa kandi ku banyeshuri bo ntagahebuzo dore ko hamwe na MTN Fixed Broadband ushobora kubona internet igenda neza itagutera stress igitangaje muri ibyo ubona router ndetse na extension by'ubuntu ikiganiro cya DATALINE tuzahura ubutaha kuri televiziyo iyi saha ushobora no kutwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo izi ngizi ziri hano aho utaha murakoze nitwa Kate